murakoze guhitamo Radio Rwanda turabasuhuje tubifurije kugubwa neza turizera ko mumeze neza cyane aho muri hirya no hino muduteza amatwi gatano kuri gatano anisaha y'urubuga rw'imikino kuri saa 3 n'iminota 3 reka tubifurize kugubwa neza cyane tunabasuhuze tunabashimira cyane kuba muduteze amatwi ndetse muri rusange reka tunababwire ko ari ikiganiro cya gatatu muri uyu mwaka waramutse neza cyane Eric Dinyo waramutse neza kwizigira na mahoro na mahoro ndakomeye mwaka mushya umwaka mushya muhire kuri twese umeze neza eh meze neza umwaka watangira nibwo duhuriye kuri miko hanze wenda twabonanaga ariko nibwo tugihura kabisa kabisa nabonye abantu rwose bafata nk'icyumweru cyo kwifurizanya abandi ukwifurizanya umwaka mushya rero uyu mwaka ndifuza ko wazababera rwose umwaka w'amata n'ubuki n'agafaranga kakiyongera n'agafaranga kakiyongera numvise bakoresha ivuga agafaranga kakiyongera Ega mubwire buriya ikintu bita ifaranga. Urufaranga abandi barwita urufaranga. Abandi barwita urufaranga, abandi bakaryita ifaranga. Abandi bakayita amahera. Amahera. Abandi bakayita mane, abandi bakayita argent. Ariko ukoresha indi mafaranga. Abandi mura. Cyangwa mura. Noneho muri Botswana bayita pula. Pula. Ni imvura. Ariko umva kakantu gahera ni na akenshi. Uzima bayita mapula. Nuko muri icyo gihugu imvura igwa gake. Imvura igwa gake. Abandi bayita marar. Amala. Rare. Biboneka bigoranye. Umeze neza ubwana rugajiga. Baramutse neza kwizigira ndetse na Dinyo. Uyu mwaka wowe ifaranga ndabona ari gusumira. Njyewe ntabwo meze nk'abandi. Babonekerwa cyangwa babwiriza abantu babwire ko ibintu bagiye kubabwira ari ubuhanuzi. Ariko jyewe mu mbonizanye ndabona ibitaro bindi binini urabona amafaranga nayo yakira. Ndabona ifaranga ari gusumira. Imana ibyumve kandi rwose impe menshi cyane kurenza nayo nge ntekereza. Akaba meza gute yo kanyagwa. Meza cyane. Yes, kituzinduye n'urubuga rw'imikino uyu munsi turaganira kuri byinshi cyane. Hari byaraye bitambutse mwese mwabimenye nkuru yabaye kimomo ni ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yitwaye neza. Navuga ko njyewe ikipe y'igihugu y'u Rwanda yahaye ubunani abanyarwanda. Ikipe y'igihugu yahaye abanyarwanda ubunani. Ubunani rero bwari ubw'ibitego bitatu ku busa n'ubwo wari umukino wa gishuti bakina n'ikipe ya Guinea, imwe mu makipe arimo aritegura kujya mu gikombe cya Afurika kigomba kubera muri Cameroun. Ese bizagenda gute Rigane? Icyo tugoza kuganira muri iki kiganiro, hakorwa iki kugira ngo gutsinda bikomeze kuba intego ku Mavubi, bikomeze kugerwaho by'igihe kirambye, bikomeze kugerwaho bitari mu mikino ya gishuti gusa, ahubwo bigere no mu gihe cy'imikino ya competition cyangwa se y'amarushanwa atandukanye. Amavubi twifuriza ko yazajya atanga ibyishimo nk'ibyo yari yatanze kuri stade Amahoro I Remera. Bafite undi mukino nawo twakwita nko kwishyura, bazakina na Guinea kuwa kane w'iki cyumweru. Guinea igahita ifata ibikapu byabo yerekeza mu gihugu cya Cameroon. Hanyuma rero turaza kuganira kuri kane y'uyu mwaka, ese itandukaniye he n'izabanje? Niyo documentaire twabateguriye. Iyi kane y'uyu mwaka itandukanye n'izabanje ni imwe muri kane neza yagiye kuba havuzwa amagambo menshi, benshi bayica intege. Abanyaburayi bamwe na bamwe batifuza ko yaba, abandi ariko bakavuga bati ni irushanwa ry'abanyafurika rikwiriye kubera muri Afurika, abandi bati ni ryimurwe mu mugabane rive muri Afurika rije muri Katari. Ariko biza kurangira n'ubundi abagabo b'abanyafurika babihagazeho babyitwaramo neza. Rizaba ese ritandukanye n'andi marushanwa yabaye mu myaka yatambutse? Muze gukurikira documentaire nziza cyane twabateguriye. Hanyuma indi ngingo turi buze kuganira ni crise y'ibyatangajwe na Romelu Lukaku Bolingori mu ikipe ya Chelsea. Agaragaza ko atishimye uko atozwa, atishimye umusaruro atanga, atishimye uko yakirwa n'abafana, atishimye byinshi cyane bitandukanye muri ikipe. Agaragaza ko atewe intimba n'amahitamo yakoze kuyo kuza mu ikipe ya Chelsea. Hari byinshi byaganiriwe. Ese ku mukino wa English Football League Chelsea iteganya ku munsi w'ejo uyu mugabo azitabazwa, ibyo byose turaza kubiganiraho neza cyane. Ese Ralf Rangnick naye mutoza uri kwiriye Manchester United, ese ko tubona ntatandukaniro n'abandi batoza, haravuga iki? Abasenguzi benshi ntibamucira kare rutegwa. Nabonye Rigen abantu benshi bavuga bati iyi systeme ya 4-2-2-2 siyo kuza gukorera mu hagati mu irushanwa.
cyane abantu benshi baravuga bati ni ibintu bisa naho ari bishya abakinnyi ba Manchester batangiye bakomplaininga cyangwa se binubira mu byukuri buryo bakoraga imyitozo ikanatinda cyane ku mugoroba bikageza amasaha asa nakuzemo ukuntu bavuga bati kwiga tukiga turi no hagati muri competition umwanya urasa naho ari muto cyane ibi ni ibintu byakabaye byarakozwe muri pre-season byibara bikagira igihe kingana no kwezi umutoza ari kumwe na ikipe bakagira match nyinshi babanza gukina hagati yabo za gishuti kugira ngo byibura babanze babimenyere ariko kubizana bafite ibindi bari basanganywe abenshi cyangwa se hafi ya bose ni n'ubwa mbere abonye ya system imikinire bananenga rwose bakavuga bati aho bipfira cyane kurushaho nuko iyo uvuze ngo ni gegen pressing iryo jambo pressing cyangwa se gushyira igitutu ku ikipe muhanganyuka yaya ku mupira mu kibuga cyayo nuko ngo ni to go on high of the pitch imbere cyane ku adversaire akaba ari ukuri umupira bivuze ko ugomba kufita abakinnyi bato bafite imbaraga bayiteguye kubikora abantu barakubwira bati Real Manchester United ifite igiteranyo cy'imyaka 70 ku bakinnyi babirasiga abanzamo Cristiano na Edison Cavani bivuga ngo icyo gice nta nubwo gishobora gufasha muri pressing noneho nyuma yuko iyo zone yirenze aho baba bari byibara adversaire ageze muri 30 ava kwizamurye arazamutse ageze hagati asanze arimo ikintu cy'igikorodoro kuberako hagati y'umuntu witwa Sancho na Greenwood cyangwa se Sancho na Rashford bahejeje uruhande bivuga ngo hari igikorodoro cyasigayemo hagati adversaire aragibwo ageze muri 50 ku munongo abanyamo ikibuga kabiri ahuriye na Matic ahuriye na Scott bivuga ngo aho naharenga nibwo arahita abona espace vide zo gutsindiramo twabibonye rero ko badama Traore basimbuye abitwa ba Podence bagiye bagura ikipe ya Manchester United ariko bayigorera nyine mu kuba iyo bambutse umurongo w'abanyamo ikibuga kabiri usanga ikipe ya Manchester United ntambaraga nyinshi gifite turaza gusesengura byinshi cyane birumvikana mu kanya turaje turamubwira n'amakuru avugwa ma ekipe mukunda cyane muri Rayon Sport turanyura muri AS Kigali n'ahandi hose turi kumwe na Dinyo muramuzi kwa ari Mr Everywhere ndetse amakuru ya inside yose abayayakuriye turaje tuganire mu buryo bwimbitse nimo kurushinge kuri Radio Rwanda murado ibitekerezo kuri page yacu ya Facebook ariyo Radio Rwanda birumvikana neza cyane ku bakunzi ba Radio Rwanda ndetse na RBM muri rusange nta kindi tubahamagarira nuko mukwiriye kumenyesha imiryango yacu y'ubucuruzi mukaganira ukamaza ibikorwa byawe kandi bikagenda neza cyane ntawe dutumikira ngo abure kubona ibyiza hanyuma rero reka tuganire mu buryo bwimbitse cyane tunaganira ariko mbere yuko twinjira mu makuru n'ibyo twabateguye muri rusange tubanze duhe umwanya Eric Dinyo nyurire muri amwe makuru abantu bakwiriye kumenya muri iki gitondo avugwa mu ikipe atandukanye mukunda cyangwa reka makuru yacu agezweho tuyahere muri ikipe ya Rayon Sport ufite abakinnyi bagera muri 4 bari barwaye icyorezo cya COVID-19 muri abo bakinnyi rero barimo Ndizeye Samuel wari wanduye COVID-19 barimo uwo bita Rudasingwa Presse ndetse n'umuzamu wabo Maestro rwose Hategeka Imana Bonere ndetse tutibagiwe umuvandimwe Mushishimi Imana Mohamed Med bose rero bakaba ari abasore bari bamaze iminsi igera mu cyumweru barwaye COVID-19 dore ko bayandika itariki 27 z'ukwezi kwa 12 uyu munsi nibwo baza kujya gusuzumwa bwa nyuma barebe niba icyorezo cya COVID-19 rwose cyarashizemo dore ko ku munsi w'ejo mundi bari bisuzumishije basanga ntibacyanduye iyo COVID-19 ku makuru rero hari nuko uyu munsi ku isaha ya 10 nibwo rwose baza kujya kwisuzumisha ikindi rero kiri muri no ekipe ya Rayon Sport baraza kujya kwisuzumisha bakinnyi bajya kwipimisha COVID-19 ari nako ekipe ya Rayon Sport bivuga ko hateganyijwe inama iraza gutangira ku isaha ya 10 uyu munsi iyo nama rero iraza kuba yiga kuki iyo nama iraza kuba yiga kuri Suarez Marta akaba ari umunya Brazil wari wasinye muri ekipe ya Rayon Sport arasinya ariko ekipe yiramwimana yo mu gihugu cya Brazil yes mu gusinya tibiteye gute nganira na bamwe mu bayobozi ba ekipe ya Rayon Sport ndetse n'umu agent uno mukinnyi nuko yanangarije ko uyu munsi baraza gukora inama kugira ngo bahitemo abataka batatu ni Mercenda nyawe hari umu Cameroni bashaka ndetse hari n'umunya Cote d'Ivoire bashaka ariko maginga yanga igihari nuko Suarez Mart amasezerano ye yabaye hagaritswe muri ekipe ya Rayon Sport ariko reka manze nkubaze Suarez Marta kuva yasinyira Rayon Sport nibwo bwa kinyi mikino ya gishuti yego yitwaraga gute zamarariza za hantu ribari riri inshundura zaranyeganyegaga ntago wavuga ngo ntago ukinye muri ekipe ya Rayon Sport ndumva ari umwe hubwo ariko ni umukinyi twabonye wihuta kandi uzi gukinisha abawinga bagenzi be akena ku 9 akazi gukinisha abataka bagenzi be rero ekipe ya Rayon Sport yari yamushimye bifuza ko bakomezanya
Pari raporo y'abahari ba Sanogo ndetse na ba Elwanga Steve bose byagaragaraga ko barusha ariko biza kurangira nyine ekipe imwimanye gusa amakuru hari nuko uyu munsi aza gufata umwanzuro nyine choice number 1 ni Cedric ni Suarez Mart no choice number 2 ni umunya Cameroon ugomba kuza ndetse no munya Cote d'Ivoire niyo bashaka guhita mu umwe gusa ni bazatunga rwose Cedric Suarez atagarutse Cedric Marta atagarutse gusa nawe baraza kumuganiraho ni mugoroba gusa amasezerano yo magingo ya icyarusha abandi bashobora kuzaza nuko waje hahita asubukurwa y'amasezerano ariko abandi byasaba kujya muri test no kuganira bundi bushye ariko we magingo ntago biranzurwa kugira ngo agaruke muri equipe ya Rayon Sports namira irahoza 11 saa 10 ikindi rano gihari ni muri equipe ya AS do Kigali AS Kigali ibiri kuvugwamo uwo bita Haruna Niyonzima ishimwe Christian ndetse na Uwimana Gire bari banduye covid 19 bose barayikirutse ubu nibazima bameze neza muri AS Kigali rero ikintu gihari ni ikingiki uwo bita Minimoro yari yagiye mu kiruhuko bivugwa ko ari bazo famiye bya famiye agiyemo azagaruka ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa mbere hari ku munsi wo ku cyumweru ntabwo yagarutse Lamine Moro ku makuru jya nakuruye nuko ataragira muri equipe ya AS Kigali ataragaruka mu Rwanda ngo yababwiye ko hari ibindi bintu akirimo ariko binavuga ko ashobora kwerekeza mu yindi equipe yo hanze y'u Rwanda uwo ni Lamine Moro yababwiye ko azaza kuri ebyiri zarageze ntiyaza ababwira ko hari ibindi akiruka nkamo byo muri famiye ariko giye ku makuru namenye nuko hari indi equipe bari kuganira ategereje ko birangira yabona byanze akabona kugaruka akaza akaganira naye kigara akagira ati byagenze gutya ikindi no kiri muri equipe ya AS do Kigali nuko kayita ba Jean Bosco ndetse na Kwizera Piero byari byavuzwe ko Kwizera Piero yaganiriye n'abantu bo muri equipe ya Rayon Sports Fan Club Gikundiro Forever ariko ayo makuru nyine byo kwa baraganiye n'ubuyobozi bwa ndetse n'abandi muri Rayon Sports yariyo ariko equipe ya AS do Kigali irifuza kongera amasezerano uyu muvandimwe Kwizera Piero bavuga ko ari umuvandimwe mwiza ari umukinnyi mwiza badagomba gutaka muri la mediane yabo rwose ku makuru mfite nuko Kwizera Piero ibiganiro bisa nk'ibyarangiye muri equipe ya AS do Kigali ashobora kongererwa amasezerano gusa ikindi namenye amakuru hari nuko batatu mu bayobozi ba equipe ya AS do Kigali ntibari kubyumvikanaho neza bamwe bati nagende abandi ati nasinye gusa ibiganiro byararangiye kugira ngo yongere amasezerano kayita ba Jean Bosco zo buriya ntiyaciye impaka kayita ba Jean Bosco rero gutanga passe decisive kuri match ya Mukura no ni rafere reka nyobasobanure neza no gukinagira gahita abwira ati ni munsimbuze ku makuru namenye nuko bari mu rwambariro nyuma y'igice cyangwa mu gice cy'ambere kirangiye hariya baramwongera amasezerano ngo coach yabwiye kayita ba abwira na Abedi biramahire ati mutanga umwanya mu gice cya mbere musimburuzwe biragaragara ko bitari gukunda neza none ikintu cyakurikiyeho ngo nuko kayitaba na Bedi bamusabye iminota nibura 20 barangaye ati basi nimuduhe iminota 20 yonyine twe turava ku minota 65 kayitaba amaje gukora biriya wabonye ko yisabiye kugira gute gusimbura reka da buriya kuri tablo bari kagomba kuvamo no muri sabonye katsinze igitego aramubwira ati babihindure bari baretse nagumeye wahita asaba gusimbuzwa aravuga ati ibyo nasabwaga nabikoze nicyo ngicyo nari nabasabye urabona ni kayitaba Jean Bosco nawe rwose ekipe za zitandukanye zirimo polisi zirimo Gasogi United nazo zamushakaga ariko nawe ngo rwose biraza kurangira gumye muri no ekipe ya AS do Kigali iki nabwira nuko tukiri hano mu Rwanda nyuma yo gutsinda igitego ku munsi w'ejo cya gatatu muri ekipe y'Igihugu Amavubi yitwa Muhozi Fred ni umusore wazamukiye muri ekipe ya AS do Kigali yatsinze igitego cya gatatu atsinda ni cyambere kuri we ariko ni cya gatatu cy'Amavubi ku munsi w'ejo uyu muvandimwe no bita Jafari muramuzi Jafari wigeze kugaragura abasore b'ikipe ya Police Football Club bwa Espoir yatsindaga Police bitego biri kubusa na abasore bari kuri liste ya Gorilla Football Club Gorilla Football Club na abasore bari kuri liste ya Gorilla Football Club barabasinyije oya banyine bari kuri liste bifuzwa ba mbere bifuzwa kuko Gorilla ni ikipe ifite abanyamahanga benshi 13 ariko bamaje kubona ko ari abanyamahanga badatanga umusaruro nk'abanyarwanda rero aba basore rwose ngo bari kwifuzwa na ekipe ya Gora Football Club ikindi kiri kuvugwa hano mu Rwanda nuko Etoile d'Orest yamaje gusaba ubuyobozi bwa Ferwafa ko babongerera igihe cyo kugira ngo babone umutoza mukuru urabizi ko bari basabye kugera ku 30 z'ukwezi kwa 12 ariko basabye ikindi gihe cyo kugira ngo basabe ikindi gihe cyo kuzabona umutoza mukuru babe bagitozwa na camarade dusoreze muri ekipe ya Kiyovu Sport biri kuvugwamo ni uwo bita
umuvandimwe bita Emmanuel Okwi Arnold ndetse n'umuvandimwe bita Abedi Bigirimana umwari mu gihugu cy'u Burundi ari gushaka ibyangombwa byo kujya mu gihugu cy'u Bubiligi kugira ngo ajye gushaka ikipe ariwe Abedi Bigirimana undari mu gihugu cya Uganda bishobora kuzarangira ajye muri Turkiya cyangwa muri Simba Sport Club ariwe Emmanuel Arnold Okwi ayo ni amakuru yavugwaga mu ikipe yanyu mukunda ari menshi cyane reka twinjire ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ku munsi weje yatsindaga Guinea mu kino wa gishuti ibitego bitatu kubusa n'Amavubi yatanze ubunani byinshi byaranzwe mu kino turabibaza Uwimana Olivier tugaruke tuganira ku cyakorwa kugira ngo intsinzi y'Amavubi ije ihoraho mu kino ese numva mbabajwe no kuba Senegal nayo itaraje kugira ngo tuwamagane tumenye koko niba ni ikipe yacihagaze neza cyangwa niba ari ikipe ya Guinea itari hagaze neza arige ni reka nkubaze umukino warawukurikiye waranawogeje muri rusange ni he hari imbaraga z'Amavubi Guinea yabuze iki ni Guinea ari hagaze nabi n'Amavubi yaje ahagaze neza bon ubundi reka tubanze dushimire ikipe y'igihugu Amavubi ko yatanze ibyishimo ku banyarwanda no mukino mu byo yabunane rwose yego no mukino yakinwe muri condition z'imikino mpuzamahanga cyangwa se bagendeye ku mategeko mpuzamahanga si bya bindi by'umukino wa gishuti ngo raza gukoramo abakinnyi 11 ushyirimo abandi 11 bari bumvikanye ko basimbura batagomba kurenga batanu ku mpande zombi bari bumvikanye ko bagomba gukina iminota yuzuye y'umukino bari bumvikanye ko ndetse abasifuzi baza kugerageza kwitondera ibijyanye n'ama offside kugira ngo ibijyanye na Guinea igiye muri kandi hazakoreshwamo VAR batangire mbese base n'abamenyero umurongo w'ibijyanye no gusifurirwa na VAR nubwo itari yari bivuga ngo arbitre ntafi gusifura offside yariyo yose abona nyina shidikanyaho kuko buri VAR itegekorera avuga ngo muri katsinde n'umundi turaza kuza kubigenzura so bagerageje rero kujya muri iyo mood bagerageza kugendera muri ayo mategeko donc azafavorize igihugu cya Guinea kuko nicyo cyari kintu umukino cyane ko gifite competition ya CAN cyangwa se AFCON muri Cameroon ikindi navuga ko usibye no kuba match ari serie muri ubwo buryo n'abasifuzi nyene baje arafisuzi mu gihugu cy'u Burundi abasifuzi mpuzamahanga harimo ikintu kindi cyakabiri cyuko ekipe ya Guinea yo yari bizi neza yuko izi match byiri nzuzo nyine ifite Kabadi yaragiye kurebera ekipe ye agahita yijyana muri competition so bivuga ngo byanga bikunda harimo abakinnyi barakeneye kumwereka ko ari abakinnyi bari ku rwego rwiza yazifashisha cyangwa yazitabaza muri iki gikombe hari bwo harimo rwose nabo twabonye umuntu atatinya kuba ko ari abakinnyi beza umusore ukinira ikipe ya Olympiacos akari umusore witwa Kamara mu mediateri mwiza cyane yari nimero 23 Gwiba Kamara harimo nabandi bakinnyi beza nyene muri Guinea abasore nka Amadudia Wala wabonaga babahanga so yari ikipe yari yafashe umukino mu buryo buri serie bivuga ngo gutsinda ko Amavubi nge ntago ndibuze kuvuga ngo nta kintu ngo Guinea yaharaniraga yego n'Amavubi rega ntacyo yaharaniraga nta watsindaga ngavuge ngo ndaza kuba wenda nabyungukiramo mbona amanota 3 cyangwa qualification mu buryo umwe cyangwa ubundi so ubwabyo tubanze tube positive kuri equipe nationale ni intsinzi bameritaga iyi umuntu atsinze igitego kimwe bibiri bitatu mu gice cy'ambere akaba yatsinze mu gice cy'akabere akabona bibiri akarindi zamurye credit ku basore babiri umusore witwa Hakizimana Adolphe umuzamu wa ikipe nationale ndetse n'umusore witwa Clément Nigena warufasha umwataka we mu ikipe ya Olove watijwe na Midland witwa Sori Kaba na abasore bakoresheje imbaraga nyinshi cyane kugira ngo ikipe nationale itaza kwinjizwa igitego so ku kibazo rero arumbaje nkigarutseho muri rusange ekipe ya Guinea nibyo ntabwo yatanze ibyayo byose ni ya maximize nibyo ndabyemera ntabwo donc ishusho twabonye ariyo bajyanye muri kane oya harimo wenda kwizigama bavuga bati umuntu ataza no kwakura imvune dufite competition imbere ibyo birahari hanyuma hari ikindi cyuko bavugaga bati ekipe nationale y'u Rwanda bashobora nuko bayisuzuguye mbere kuko bari abizi ko ari ekipe y'abaroko hanyuma kuri ekipe nationale Amavubi match yaboroheye kubera ko abo nta pressure bari bariho ntacyo baramiraga bavugaga bati twatsinda twatsindwa n'ubundi dutsindwa n'ubundi abanyarwanda niko batumenyereye n'ubundi dusanzwe dukritikwa nidutsinda ni byiza so bakena nta pressure bakena nta gitutu nta gihunga kibariho batanga ibyabo babayebo
bakinye nyine nta nta makonsinye menshi akabije nta bintu by'igitutu cyinshi nta nabafana bari muri stade ngo wenda bize kuba bibashyiraho igitutu gikabije nabonye umupira ku ruhande rw'amavubi mu byukuri utembera ibintu byiza cyane biri positive uburyo bataka uburyo ba recupera uburyo ba defanda moods bari barimo muri match bari bari hejuru chance babonye zose bazitsindaga ubona bahari donc ya recupe kandi wabona gira aggressif hari abasore wagiye ubona nka Clément vraiment niba abadefenseri nakunze uburyo yakinaga n'abadefenseri bari mesha babagome bari aggressif kuri ballon niba huye n'umwatakara guserebeka yana kuvuna nyine ubona yabigize serie cyane ukareba Faustin wagarutse buryo afite leadership rakiriaring imipira mu kirere neza Adolf yatewe amashot mesha yakuramo bamuhajira chance bagiye babona bakazi byaza umusaruro hari ibintu byinshi byinshi byiza biri positive ku mavu introductions z'abasore bakiri batoya bamuhoze babonye igitego bakasemiro basimbuye bakina matches zabo za mbere iroza toto cyangwa se complete performance kuri ekipe nasionale Amavubi wari umwuzuro mu byukuri w'icyo wakwifuza kuri ekipe nasionale hanyuma nicyo umuntu yakwifuza kuri ekipe nasionale igihe kirageze ngo habeho gutangiza amasura mashya mu ikipe y'igihugu cyangwa uyu mukino haracyarika ntabwo waherwaho ya ku ruhande rwanjye numva igihe kigeze kugira ngo tubone amasura mashya muri ekipe y'igihugu Amavubi kubera ko kwizigira yari asanzwe arimo nta kintu gikomeye cyane yari bwatwereke wenda ntago twagaye umusaruro wabo baragerageje mu buryo bwabo bushoboka ariko niba tufashe tukagerageza gushaka tike yo kujya muri kani ishuro zirenga 5 cyangwa 8 byanga tukagarukiraho ngaho dufite inota rimwe kuri 18 cyangwa amanota 3 cyangwa 4 numvaga ku ruhande rwanjye twahindura tukareba ese abavuga ko ikibazo ari Haruna Niyonzima nkuko nawe yagiye abyigarukira ngo bavuga ko ari ikibazo abavuga ko Migiya bavuga nde abavuga ba Kagera Medi ese baba ari cyo kibazo ese nta kuntu twashyiramo amaraso mashya nabo bakazaba bahari igice cyo cyose bakaba basimbura cyangwa bakaba bakira mu kibuga ariko nibyitwe ko aribo bagenderwaho bakavuga bati reka tuzane Muhozi reka tuzane Crema uwo mutima wa defense awujemo wenda turebe ese we hari cyo yatanga kurenza icyabakurube kuko rega n'ikindi kintu gihari iyo turebesheje amaso yacu harabakenye muri generation y'Amavubi yarahari harabakenye nka 5 cyangwa 8 bashobora kuzasezera rimwe bitewe n'ahantu n'igihe cyabaho kigeze bitewe na collapse babonye rero numbwira ngo Haruna arasezeye ukambwira ngo banirisarike n'ubwo akiri bato barasezeye ukambwira ngo ba yandike mukunzi barasezeye ese n'ubutarazanye Blessing akiri mu kibuga n'abashaka tuse n'ubutarazanye Blessing akiri mu kibuga hagati n'ubutarazanye uwo Clément ngakina ku muri defense n'ubutarazanye umuvandimwe Adolphe ngo ngo bakame nagende ukimenye biri kwa bitaragaruka neza nabura ninde uzakina muri raza muri ekipe y'igihugu Amavubi giye ku ruhande rwanje igihe ni iki ngiki cyo kugira ngo Mashami Vesa ndetse n'abandi bafatanyije mu gihe wenda nzaba yongera kugirwa icyizere cyo kuyobora ekipe y'igihugu Amavubi mu yindi mikino iri imbere yongeye guhabwa andi masezerano agerageze afate abantu bakiri bato cyangwa abantu bashya muri ekipe y'igihugu Amavubi turebe ko hari icyo batanga gitandukanye n'ibyo bari batanze Rigan buri gihe duhora tuganira ku cyerekeranye na preparation gutegura byagakuriye kugenda gutya uyu munsi mu Rwanda nta mpano dufite zo gukina umupira w'amaguru cyangwa exposure nicyo kibazo urakoze impano ku isi yose zirahari hano hose ushobora ko wasanga ibibuga by'umupira uzabona impano ahubwo ikibazo ni urwego rwazo nuruhe dufite impano nkuko na Brazil zifite tuzigize nkuko na Espagne zifite izacu ziri ku ruhe rwego ese urwo rwego rwazo rurahagije kugira ngo twizere ko twaba dufite ekipe ikomeye ese izo mpano zishyirwa muri condition koko zanazifasha wenda kugira uburyo ziyongeraho reka nkubwire ekipe nasionale y'Amavubi twemere ko abakinnyi tubona abenshi na abakinnyi baboneka mu buryo navuga ngo bwa kimeza reka mvuge gutyo. Ni umuntu ubwe ushibuka akazamuka
utarabaye detected n'umuntu runaka w'umu expert muri football cyangwa se w'umu detecteur de talent akaza umukinnyi tukamubona afite nka 14 15 ari nko muri 2e 3e seconde wenda niba arufi kuri soate niba saroka tibito soate se niba ari inyamirambo wenda bakaba hagira umutozo umufata nawe wenda utanafite skills zidasanzwe cyane mu bijyanye no kunagura impano ngo ashyere ku rundi rwego nawe wenda udafite nizo skills zihambaye so abakinnyi bacu hari ibintu byinshi basics principles z'uburyo umukinnyi akina yikomportage hari ibintu byinshi usanga babura kuko siko bose bagira chance zo kuba bararerewe nyine mu marero y'umupira w'amaguru kandi ni nicyo gipimo nyine ubundi cyakakweretse uburyo abantu nyine bari serie muri business yitwa football mwinvestisa mute mu batoye kuko niho hari ikigega nyine cy'abakinnyi cyangwa se cy'izo mpano kuba rero tutabikora impano zacu niyo tuzibonye tuzibona zitaraba ni nka zahabu yego ariko itari ya yozwa hari ibintu nyine biba bigihari bikeneye gukurwa so bidusaba kugira kuko urumva mbere ibyo baratwagize nisonga ukavuga uti isonga iduhaye ba Emery iduhaye ba rwa ba Foster bench na nyuma generation zaje zari zirimo bana basore bo muri Lyon Sport bench ba Kevin abasore ba Savio abasore ba Savio bench iyo generation yabo ubonye kubyanagize no mu equipe nationale no mu club hano mu Rwanda ubu nta bihari sasa igishoboka niki rero iyo bimeze gutyo kuri cyo kimana arombajije dukenera umutoza wa equipe nationale utari umuselectionnaire kuko ntago dufite impano zamaze kunagurwa ahubwo dukenera icyo bita coach formateur abantu babaho umutoza ari kunazi ko abakinnyi afite atari abakinnyi bageze ku gasongero kanyuma ufite travail goma no kubahokoraho kugira ngo babashe kuba bakinnyi beza none yuvuye kuri coach formateur w'umuhanga kuko ubundi abahanga barakubwira ngo kwizigira you can have an average student but never ever have an average teacher umunyeshuri ashobora kuba umunyeshuri usanzwe ufite ubumenyi buringaniye ariko n'uzigira umwarimu uraho ngaho wayawaye kuko umwarimu wayawaye n'umunyeshuri wayawaye nawe urabyumva nta ni zero ni rimwe kuri 18 muri qualification za mondiale ugomba kufita umutoza w'umuhanga kuko urabizi ko impano zawe ntizateguwe neza icyakabiri ugomba kuba ubizi neza yuko zitari ku rwego runahambaye kuko aba bakinnyi turimo tuvuga nk'amavuye yatsinze bitatu ugende ureba ahantu bakina reka nze nkubwire nk'abakinnyi ba Guinea kugira ngo wumve ko tugifite urugendo rurerure ibintu turimo turashaka byo tutaza kwishimira ino ntsinze ngo tugire ngo nubwo twayishimye ngo tugire ngo byarangiye ibintu byose byacu bimeze neza nituza kugwa mu mutego wo kuvuga ngo izi match ziduhaye ishusho twashakaga ngubwo ngo amavubi ngo kabaye ngo ibintu byaryoshye turimo turibeshya ndagira ngo nkubwire ngo tujye nko muri ino equipe wumve byibura abakinnyi babanjemo umusore yitwa Ibrahim Konate muzamu wabo akina equipe ya Ibenians muri Malta afite imyaka 22 Osman Kante akina Paris FC afite imyaka 17 amini yari yambaye nimero 17 Isiaga Sera yari yambaye 3 akina muri Toulouse muri France Mamadou Kane akina Olympiakos umusore w'umuhanga Amadou Diawara akina AS Roma Mohamed Ali Kamara akina Young Boys Berne yo mu Swiss Ibrahim Sori Conte akina ikipe yitwa Ben Sakni yo muri Israel umusore Abdou Kamara sori wari watuzonzwa amenye 23 akina ikipe ya Olympiakos Mohamed Ramin Bayo akina ikipe ya Clermont Foot muri France Sori Kaba akina ikipe ya All of V muri Belgique ni nezanyo ya Midland Kuruma Moriba akina ikipe ya Leipzig yarewe muri Academy ya Barcelona abasimbuye Ali Keita akina Östersund yo muri Suède muri Konate akina ikipe ya Saint-Truidense muri Belgique Mora Isira akina ikipe ya Royal AC hanyuma Sedou Souma akina ikipe ya Kuwait muri Kuwait usibye ukina muri Kuwait ndetse na Mora Isira nawe w'umuhanga cyane ukina muri Horoya umwe mu bakinnyi b'abahanga bari kuri uno mugabane abandi bakinnyi bose uri kumva bakina muri Europe so urakina n'abakinnyi bo ku rwego mpuzamahanga barenze utuntu dutoya baba pro akazi kabo full time ni umupira w'amaguru it's a full time job ni business biyangajemo izabatunga bayikora kuri top level so
baba bafite n'abatoza bari ku rwego rwisumbuye urw'abacu. So abantu barakurusha abatoza beza, barakurusha abakinnyi beza. Urimo na visa competition nka za kane, niba uzi visa don't have an average teacher. Ugomba kugira coach uri ku rwego rwo hejuru kugira ngo byibura za mpano zitateguwe ku rwego ruhagije ziba ari impano nzima. So iyi match ni match nziza kuri mashami. Tujye kuri ariko hari byo gukosora nawe. Tujye kuri uyu mukino. Uyu mukino benshi bagize angle babonamo nyinshi zitandukanye. Haravuga bati Amavubi akina neza iyo ntacyo arimo araharanira. Nka Marine. Bitandukanye n'Amavubi. Mu gihe ari mu marushanwa. Bigenda bite habura iki kuki Amavubi yo mu marushanwa afite ibyaharanira akina nabi kugeza nubwo abona umusaruro w'inota rimwe amanota 18. Impamvu nari nkuvugemo nkavuga ngo akina nka Marine iyo ntaharanira. Marine ni ya ekipe nyina ikina yisanzuye. Nta pressure y'abafana, nta pressure y'ubuyobozi, izi ko itazamanuka, izatsinda za Bugesera bingahe, igatsinda za Gasogi bingahe. Ariko nsubije ikibazo mbajije kwizigira. Ngira ngo byaragaragaye ku munsi w'ejo ndetse no mu yindi mikino ya gishuti twagiye dukina. Imyinshi mu mikino ya gishuti dukina turayitsinda. Impamvu ngiye mbona tuyitsinda, wenda n'umutoza Mashami Vincent nakomeza kugirwa icyizere, mbona yazahindura. Mbona mu mikino ya competition, wenda iyo dushaka amanota, mbona hasa nk'aho haba habayeho gufunga no kwitinya. Ubwo ndavuga ku mutoza ikipe. Icyo bita panique. Panique. Ugasanga umutoza afashe nk'aba defense nka batanu cyangwa bangahe bose ukabona abashyize mu mutima w'ubwugarizi, ukabona nyine we icyo ashaka cya mbere ni ukugarira bitandukanye no gushaka gutsinda. Nta gushaka ibitego ahubwo no kuryama ku izamu. No kuryama ku izamu. Ugasanga we icyo ashaka nyine arashaka ko batamwinjiza ibitego, arashaka abarwana na draw cyane. Ake nyine ahera kuri draw kugira ngo atekereze gutsinda. Ariko bitandukanye no mu mikino ya gishuti myinshi twagiye tubona, ubona ari wa mutoza ukina ari Ales, ubona nyine akina yisanzuye, kandi ukabona ibyo abakinnyi ba ekipe y'igihugu menya baganirizwa ibintu bibiri bitandukanye bagiye gukina imikino itandukanye. Mu mikino ya gishuti mbona baganirizwa ko bagomba gukina ibyabo bafite mu mutwe wabo, nyine batojwe na panike, bavuga bati nimutsindwa nta kibazo, mwe mukine mwirekuye. Bitandukana nuko muri ekipe iyo bari gukina imikino ya kompetisiyo bababwira ati ntidushaka ko mwinjizwa igitego, ntidushaka ko mukora ikosa na rimwe. Rero twabonye imikino ya gishuti itandukanye, tubona ko umutoza ekipe y'igihugu ndetse n'abakinnyi imikino ya gishuti bakinnyi birekuye, bakina ibyabo, bakina na pressure, bakina bumva ko bagomba gukina, bumva ko nibanakora ikosa rikosorwa nyine bo bagakina wa mukino. Mbona ahubwo gye umukino bakina mu mikino ya gishuti ariwo bagakwiye gukina mu mikino ya kompetisiyo, kuko mbona nibyo byatanga umusaruro. Kuko iyo bari gukina mu mikino ya competition barifata cyane bakagira ubwoba, bitandukanye n'uburyo birekora bagakina umukino mwiza mu mikino ya gishuti. Hakorwa iki kugira ngo ububunane abanyarwanda babonye, hakorwa iki kugira ngo iyi ntsinzi yabonetse ku ikipe nkuru iremereye nyuma yo kongera kutwinjiza muri profile ya buri mukinnyi wabanje mu kibuga ejo, ndetse n'icyo ikipe ya Guinea cyari cyo naho ihagaze, ndetse n'icyayizanye mu Rwanda, kuko yo irimo irashaka kujya mu gikombe cya Afurika itandukanye n'u Rwanda rwakinaga umukino wa gishuti wo kureba uko abakinnyi babo uko bahagaze. So hakorwa iki ngo iyi ntsinzi cyangwa se gutsinda ku banyarwanda nabo bibe byagerwaho? Iyi ntsinzi tuyishimire, nibyo turi mu ntangiriro z'umwaka, ariko ntaho bitaniye no kuba waterwa ikinya ufite ububabare n'ubundi iyo kigushizemo n'ubundi urakomeza ukababara. So ku bwanjye nubwo twatsinze ariko ntacyabaye, kuko ntago twikarifiye ntaho twagiye. Nashimye rwose kare abantu banyumve neza ibyakozwe, uburyo abakinnyi bitwaye, match yari nziza birekuye rwose, ukabona na guturuna byari sawa, abakinnyi bashya bagahabwa umwanya, ni byiza, nibyo gushima. Ariko still turacyari muri rwa rugendo rw'uburwayi, ntabwo twakize, dutewe ikinya ariko turacyarwaye. Turacyarwaye kuko nkuko bivuze ikipe zigiye mu gikombe cya Afrika, tuzarebera igikombe kuri televiziyo n'amashami yavuze muri press conference. We are going to watch them on TV. Turicaye abandi barimo barakina bari mu gikombe cya Afrika. Turicaye abandi bazakina bazaba bari mu gikombe cy'isi. Tuzicara nitutagira icyo dukora n'ubundi n'indi myaka iri imbere. Tuzicara dusubira aya magambo yo kuvuga ngo turicaye abandi bagiye gukina turabareba kuri televiziyo.
hari ikibazo tugira gikomeye kurusha ibindi byose. Iyo competition irangiye tuba twarakritise, ariko abantu nibagende ngo batangire bakore kuri projet zindi myaka iri imbere, tukaregeza tugaceceka, ubureka qualification za kane zitangira nko mu kwa cyenda wenda umwaka utaha, dukubitwe match ebyiri za mbere, abantu bajya muri Coupe du Monde dutangire, aribwo twongera kureyizinga ikibazo cyo kudategura, aribwo twongera kureyizinga ikibazo cyo kutagira impano, aribwo twongera kureyizinga ibibazo by'abatoza, aribwo twongera kureyizinga ibibazo, twongere tubizana icyo giye kuko dutsinzwe match ebyiri za mbere. Tuzagira gutya tujya nko mu itsinda rya Komore wenda, cyangwa sindagura ariko wenda ndagereranya n'ikindi gihugu wenda kiraho ngaho kidakabije cyane. Duhite tuvuga ngo ah, ngo ibi ngo ni ibirwa, ngo ni ibihugu bitoya, ngo ubwo ngo kabaye ngo tayari ngo twagiye mu gikombe cya Afurika cyangwa igikombe cy'isi, ngo amakipe abiri, ngo harimo na best loser, ngo nitwaburamo, turi bande bahagarara tukumva yuko twebwe tuzajya mu bihugu bijya mu gikombe cya Afurika 2024 turabijana 35 ku isi, turi mu bihugu bitari byibura na 30 byiza muri Afurika. FIFA irakubwira ngo ntiri muri 30 bya mbere, uri muri 35, ye tukumva kuzaza muri 2024 byiza. Iyo mibare ni nka ya mibare y'umuntu uvuga mu kabari ngo ni mumereza amacupa abiri aguze icyabiri kandi afite igihumbi mu mufuka, byarangiza bakamwira ati ngaho ugenda ujye guhata ibirayi. So what kind of turi abantu bameze bate? Ibihugu ni 2024 ntituraza no kuri kalendire ya no kuri ranking ya FIFA, ntiturabasha gupfumura ngo tuze muri event, yeti turumva tuzajya mu cy'Afurika, ntidutegura nta kintu na kimwe turi gukora, turicaye gusa turumva turi abantu mani izaza ikatugwaho chance. Hari ikintu nakubwiye kwizigira, ikintu kitwa fluke, kumva ko umunyantege nke azagira imbaraga, no nabiri irabivuga ngo umunyabyaha cyangwa se ibya umunyabibazo n'umundi bizamwokama, yet n'abanyapolitike barabivuga, ntuki yasosiye n'abantu bari mu byaha. So bivuga ngo iki? Iyo utiteguye mu yandi magambo ukaba uhagaze nabi, icyo utegereje ni urupfu, icyo utegereje ni ugutsindwa, icyo utegerejwe ni igisebo, nta kindi nta yindi nzira busamo. Rero uyu munsi wa none icyakabaye gikorwa kuri cya kindi bavuze ni ukwicara tukavuga ngo tureke kwibeshya, tureke kwibeshya, turi muri ibi bintu turi kumwe n'abandi, twibwize ukuri twebwe, twibwize ukuri nk'abanyarwanda, twibwize ukuri nka Ferwafa, twibwize ukuri nka ministeri, twicare tuvuge ngo eske ekipe yacu nationale mu by'ukuri irateguye. Kuko hari akantu kamaze kubaho gasa naho ngo itangazamakuru rihanganye na ziriya nzego, ntago ariko bigomba kuba bimeze. Haboneka wini mwe mashe mu press conference akakubwira ngo abakinnyi ngo bari babizi ngo nanjye narimbizi ngo kongo namwe abanyamakuru ngo mwabivugaga ngo ntwari ngo ntimwari mudufitiye ikize, ntacyo twari tubafitiye, nta nicyo twabagiriye kidasanzwe. Match mwatsinze si ya competition, biriya nibyo nabaze ko ari uguterwa ikintu, si ya competition, ntabwo turi mu gikombe cy'isi, ntabwo turi mu gikombe cya Afurika. So icyo twashimye twashimye umusaruro wavuye mu kibuga, nibyiza ntitwabigaye. Twifuza ko byubakirwaho. Kubakirwaho rero ni iki? Kubakirwaho ni ukwibwiza ukuri, ekipe nationale igategurwa au sérieux, abantu bagafata umwanya, impano zigatangira zigategurwa ubu ngubu, kuko tuzongera kubivuga twongeye kubura qualification. Ukivuga mu gutegura, ejo bundi ministeri ya sport yatangaje ko amarushanwa agomba guhagarara mu gihe cy'iminsi 30 bitewe n'uko bamwe na bamwe batubahiriza ingamba zo kwirinda COVID-19. Byavugishije benshi cyane. Nabonye bimwe mu bitangazamakuru byatubwiye ko uyu munsi ku isaha ya 10 hari buze guterana inama y'abayobozi b'amakipe mu cyiciro cya mbere n'icyiciro cya kabiri mu mupira w'amaguru, bakiga ku buryo bwo kongera gukaza ingamba zo kwirinda COVID-19 kugira ngo amarushanwa azemere gusubukurwa. Impamvu nzamuye ibi nimeri ya Ferwafa bohereje amakipe, kuko nimeri ivuga iti mwiriwe neza abayobozi, tunejejwe no kubandikira kugira ngo tubatumire mu nama yo kwigira hamwe ingamba zo kwirinda COVID-19 mu gihe cy'amarushanwa ategurwa na Ferwafa. Inama iteganyijwe ubwo banditse ejo bavuga ko iteganyijwe nyine uyu munsi ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa mbere guhera saa 10. Inama izaba mu buryo bw'ikoranabuhanga, umurongo wa link izakoreshwa, turayibagezaho mu masaha ari imbere yuko inama itangira. Turabashimiye uburyo mwakiriye ibi bintu mugira amahoro.
iki ngiki nkizamuye kugira ngo tunagihuze n'ikipe y'igihugurwa n'Amavubi. Ejo ndi batangira qualification za CHAN ni mu kwezi kwa kabiri. So ikipe irahagaze ibonye match amikara nibyo igiye gukina ebyiri muri kwa mbere ariko championnat yarahagaze. Wa mutoza sometime numutoza ahubwo kwizigira mbere uko ameza numutoza nawe ntafite n'amasezerano ararangira ejo bundi so sometime rimwe na rimwe hari igihe tuza tukicara cyangwa se tugafata uruhande rumwe akaba ariho twegekaho ibibazo ikipe y'igihugu ifite nyamara nabo cyangwa n'undi wari wese babiha byamuvuna uwo ni mashami ndimo ndavugira niwe ndimo ndavuga shobora kuba nawe tumuhenga cyangwa se abantu bamwegekaho urusyo ariko batarebye nawe kondisi yakorera so Regan iyi nama abayobozi b'ama club bagakure kwijyamo ba propose iki icyo cyo icyambere cyo kwishimira hari abayobozi bo muri ministeri yarahari PS Shema Maboko yarahari hari president of federation Bwana Olivier habaye umwanya rero kuganira match irangiye ku ruhande off mic twari banyamakuru bajya nko muri batanu batandatu tubibabwiraho turabwira tuti iki kintu mu gikoreho rwose kubera ko biragaragara yuko byazadindiza ekipe nationale kurenzaho yariri bana bitwemereye baravuga bati birakorwaho ariko muri press conference mashami nawe yabikomoje aravuga ati ibi ngibi ndabyemera byafashwe hari impamvu kandi koko zirahari atariko birebwe nyine niba hari uburyo abantu barushaho gukaza ingamba cyangwa se kwirinda kugira ngo noneho habeho ko competition yakomeza kuko ni tutabikora tuzasubira inyuma kandi tuzisanga koko nayo majonjora tugiyemo tutabasha kuyatsinda kubera ko nyine abakinnyi bazaba barasubira inyuma ritme yaragabanutse ko nabaroko wahagaritse championnat baratakaza ritme so igihari rero nje numva impande zombi zikwiye kuba zigeraho zihurira icyambere niba bivugwa yuko nkuko Kenneth yabivuze nabandi wenda hari amaclebe atarubahirije ingamba zo kwirinda kuba hari amaclebe atubahirije ingamba cyangwa kuratishe n'abarwaye ntibabagaragaze bakabesha kandi babizi ko barwaye tubanze tunenge twivuye inyuma abo bayobozi buryo umuntu uri ku rwego rwo kuba umuyobozi wa ekipe akaba ari umuntu umva yuko akiri umuntu utuntu twa trisheri gukwepa bakinnyi barwaye ntabagaragaze mu byukuri yes ndabyumva babashaka rezilita ababikora wenda kugira ngo umukinnyi akina mufashe ariko ntago bikwiye mu byukuri si byiza kuko birakomeza kugenda bishyira muri danger championnat yacu ishobora no kuba yahagarikwa igihe kirekire icyo nicyo kwirinda icyambere mbere y'ibindi byose haguma amagara haguma ubuzima abantu nibaganirizwa babanze bemera amakosa yabo kandi bemere koko ko bagiye kuba abanyakuri birinda icyo kintu cyo kuba bakwangiza amabwiriza ariko nanone ku ruhande rwa kabiri nibyo covid irahari rwose n'igihugu cyacu sicyo cyonyine kiri gushishikariza abantu kuyirinda ni ikibazo cy'isi yose bivuga ngo si umwihariko wacu ni ikibazo kiri ku isi yose kuba kiri ku isi yose rero dukwiye natwe kureba ese hari uburyo ahandi babikora imikino ikaba kandi abantu bakirinda covid ubwo rero icyo ngicyo nicyo cyo kubahirizwa nicyo ministeri ndetse na RBC bashaka abantu bapimwe abarwayi bajye mu kato abazima bakine noneho nihabone ku mubare mwinshi w'abarwayi ekipe bigaragara ko idashobora gukina match isubikwa izakinwa n'umunya muri Premier League bari gukomeza shampiyona kandi byagaragara ko hari match abagaragara bakayisubika icyo natwe tukemere hakugira ngo umuntu azane abone yenda bakinye bakomeye barwaye benshi ahitemo kuvuga ngo reka habe trisheri haze kuba wenda mu byo bari buganire kuvuga ati umuntu nageze uyu mubare waba bakinnyi match izasubikwa itsoka hari umwe mu bagabo uyobora ekipe hano mu Rwanda twahoze tuganira ku munsi wejo yarambwiye ati n'ubundi ikipe yakiriye bayitegeka kuzana ambulance igomba kuza mu muganga cyane kugira ngo habe gutabara mu gihe just in case yaba emergency mu kibuga bati niba hari ryo ikibazo cy'itekinika n'umundi twaravunitse dutanga amafaranga menshi ducumbikira abakinnyi mu bihe twakinaga bigoranye tunabapimisha muri ya championnat nibabwira amaclebe agira afite match saa 9 saa 6 ajya bayageze ku kibuga bohereze abashinzwe gupima covid bayipimire ku kibuga akicyo kintu nicyo kwizigira impamvu cyo kintu nyemera nuvuga ngo ikipe ize
iza n'umuganga ikipe yakiriye iza n'umuganga ushinzwe gupima COVID-19 aze yicare wa mugabo federasiyo yohereza ushinzwe kugenzura kwingama zubahizwa aba hari bafata ipimo by'abakinnyi bose bari buze kujya muri match uwo basanze arwaye bamushyire ku ruhande uwo basanze ari muzima ajye mu kibuga ikindi aho ngaho giye kuri uwo mupresida namufasha nibyo abapresida ba ekipe ndetse n'abayobora umupira mu makrebe bose bafiteho nk'igitekerezo nayo mafaranga bahaga uwo muganga nibashake bavuge bati nkuko aferwa afishyiraho umuntu ujya kureba niba amabwiriza yubahirijwe ni aho kugira ngo amugani aho kugira ngo shampiyona ibihagaritswe gedanashyigikira cyuko nanashyigikira yuko Ferwafa y'ubwayo yajya yohereza n'abaganga bayo aho kugira ngo bihagarikwe nibura ariyo mahitamo yanyuma batoranya team bagatoranya team ikagivuga ndi wenda ushaka kuza muganga wa ekipe ubuyobozi ukamubwira ati wowe uvuga ko bari abarwaye nanone n'icyo kintu gishobora kubaho kwizigira nibura ahubwo na Ferwafa ikatoranya team yayo ikavuga ati abantu b'abaganga bazajya badupimira COVID n'ubundi amafaranga ekipe yatangaga kuri uwo muganga bapima bakayaha Ferwafa cyangwa bikagenda ubundi mu bundi buryo ikindi cyazashoboka kikanagenda neza nuko nabo ba president ba ekipe babyungukiramo koko kwizigira niba umukinnyi ubu ngubu numuhagarika uramuha 30% cyangwa akomeza ahembwe niba uvuga ngo turaguhagarika ngo iminsi 30 kuno kwezi uzakumuhemba kuko ni umukinnyi wawe uramugumana kugira ngo akomeze akore imyitozo rero Ferwafa nibishaka ibyo niba hari ubundi buryo yafasha mu makrebe nikore ubwo buryo bubiri iza naba baganga sati kuri stade bajye bapimira stade ako kanya cyangwa itoranya team yayo izajya ipima abantu batanga ibisubizo ku makipe yose bavuga bati match biragenda gutya gusa iki impungenge zirimo ni izi ngizi SAPR ni Van kajya gukina Rusizi kwizigira bagasanga hari abakinnyi 8 barwaye cyangwa 10 mace bazavira Rusizi badakinnye icyo turimo turavuga ibyakorwa byose byubakiye ku kintu kimwe ubunyamwuga ni iki ubunyamwuga ni ukuba ukora ibintu ikigambiriwe nuko champion igomba kugaruka cyane wenda no kugaruka nkurikije nibyo minister wa sport yavuze kuri televiziyo y'igihugu aganira na Rigoga ikizere cyo kirahari n'izi nama impamvu ziri kuba hari kibukorwe ariko hagomba nyine kubahirizwa amabwiriza ariko kandi championship tugaruke mu kanya gato cyane nyuma yo kwakira abatugeza amakuru hanyuma rero ni byinshi cyane reka babwire ko ubu abavandimwe badukurikiye bagiye batanga ibitekerezo ku ngingo mu kanya twakomojeho witwa Piyati none se abafana kuki twikingije doze ebyiri ndetse abandi bakaba bageze kuri doze ya gatatu batatureka ngo twirebere match ati erigani mubaze agira icyo bivugaho witwa Minane Hemedi uzima ariko iby'abafana byo wenda nkurikije uko n'ahandi byagiye bigenda mu bindi bihugu hari igihe bafata umwanya wenda bakaba babakuyemo kugira ngo byibura wenda bitongere ubwandu niba bigaragara ko ari bwinshi aho wenda byaba biri too much no kubuza abakinnyi gukina nta bafana bahari ibyo by'abakinnyi biroroshye donc kuba wakorera abakinnyi isuzuma kubakurikirana kureba ko byose byuzuye mbere yuko bakina kurenza uko babikora ku bafana uvuye mu rugo hari genda babyinshi inzego zizabireba ariko zifite ububasha si Minane Hemedi ati mwaramutse ikibazo cy'amavubi mbona dusa nk'abizera ko turi ku rwego rwiza ariko haba batoza n'abakinnyi ndetse n'itangazamakuru bikwiriye kuba bafatanya mu gushaka igisubizo kuruta guhora dusubiranamo ikibazo Ministeri ya Sport na Ferwafa bakwiriye kwicara bakarebera hamwe igihari n'ikibura naho ubundi abafana tuzahora mu gahinda tudafitiye igisubizo undi watwandikiye ni umuvandimwe umwe mu bakora mu nzego z'ubuzima ati testing my keep at testing kuri stade ntiyaba nziza mu rwego rwa IPC ugomba kuharinda kuko yose ugomba kurinda zone ya mbere n'iya kabiri zigomba kuba ari green nta bwandu buharangwa niyo mpamvu testing muri stades muri base zabo ahubwo hakabaho surveillance ya federation aribyo bikeneye for example buri kipe igemenyesha aho icumbitse ku munsi w'umukino hanyuma federation igene umuntu uje gukurikirana testing ya cyangwa covid referral ati murakoze cyane ruvuga ngo we aravuga ati ntabwo byemewe gupimira muri stade kwaho upimira covid ishobora kwanyanyagira ahubwo ama equipe agomba kumenyesha aho acumbitse mbere y'umukino akaba ari bakorerwa testing none iyo testing federasiyo yabwikohereza umuntu
uje gukora surveillance kubigenzura nge numva iki kibazo aho gishingiye nuko abantu atarimo kubyumva cyane ni kibazo cy'imyumvire buriye si kibazo cya tricherie iva mu bundi ni kibazo cy'imyumvire reka nkubwize ukuri ikintu kiri behind yo kuba hari abo bantu batrisha ariko ukabona nko mu Bwongereza bo nti hari abantu bari gutrisha mu Bwongereza baremera Klopp ntatoze match Arteta ntatoze match kuko basanze arwaye you understand kandi shaka kwambara gapfukamunwa kaza muri stade akajijisha gatoza match bikarangira ariko bakemera bakajya no muri risk umutozo wabo naze kuri match n'abakinnyi amwe bakomeye ni kibazo kimyumvire ikibazo twaye dufite numva ministeri akanafasha president bama ekipe sinzi niba babajyana nk'ikanyinya bakabereka ko covid iri wi abantu nibemera kwihari nicyo kibazo reka umuntu aravuga ati bagakora urugendo shuri ni kibazo ndumushakira handi kuko umuntu azi ko biri serie ntago yakwemera kurekura umukinnyi ngo ajye gukina kandi abizi karwaye ntiyamurekura kuri radio abantu nibabyemera kwihari cyabagaho cyasinda nicyo kibazo gihari habaga mu mukecuru uvuga ngo ngiye sinayirwaye ariko narayirwaye sinarwaye covid ariko wenda narayirwaje wayirwaje ubize byari umwe mu bavandimwe bagenzi bacu abanyamakuru man yaramurembeje bigaragara ndabibona ndavuga ni ibi bintu biri serious rero ni ikibazo cyo kubaganiriza babumvisha ko vraiment birahari covid irahari abantu birinde bitwararike ubundi ubarije zamabwiza ariko icyo mvugana none Ferwafa nayo nibe flexible kuko igituma abayobozi bagwa muri iyo tendance yo gushaka gutrisha Urabona champion irakomeye makipe aratinya kumanuka makipe aravuga ati dufite pressure twaje turi ikipe nshaka igikombe gishobora kugenda cyane twashoye ayacu menshi naganira avuga ati umubare nugera uyu nguyu ba uganire match zagisubikwa niko mugwangereza biri kugenda so ntidukeneye ko champion ihagarara ariko kandi ntidukeneye gukina makipe muri position yo gukina ari muri position y'intege nke nuza kumbwira ngo abakinnyi banje barindwa abanza mu barwaye Nese urangyana mu kibuga ngo mbonereze ita cyangwa unjyanye mu nsinzi. Sinzi niba uri kumva aho ngaho. Birumvikana. Nuko ngo hakenewe gushaka igisubizo mu buryo burambye. N'abakinnyi bangahe barwara kugira ngo ikipe nikine. Icyo kikumvikanwaho. Ese ibijyanye no kubahiriza ingamba n'amabwiriza birashobora gukorwa gute? Ariko wenda bitabereye umutwaro na president ama ikipe kuko n'amikoro yabo ntago ari menshi cyane muri iki gihe. Ikindi hakarebwa ngo ese aba ba president bo Ni iki cyakorwa kugira ngo byibure ibi bintu babifate oserie ntibaze gukomeza gutirisha ni ikibazo rero gishingiye ku myumvire so nje nabasaba ngo bareke gukinisha ibintu kuko reka nkubwize ukuri haramutse hagaragaye yukwenda muri sport ari bari gutirisha cyane muri football ministere ya sport ntabwo ari ifata icyemezo yonye n'abantu bataza gutera amabuye minister mimoza nabo bakorana oya ni cyemezo bafata bakonsirise inzego z'ubuzima So nubwira rero umuntu wo muri RBC we nari buze kumva ibyo byanyu ngo ni business y'umupira ngo amafaranga mwashoye ngo abanyarwanda ngo bagiye mu bwigunge tusa ibyo byose we arahise byanariza nk'umuntu wo mu buzima ahubwo ati ibintu bimeze gutya njyewe inshingano naho n'umukuru w'igihugu n'ukurinda ubuzima bw'abanyarwanda so maze gukora raporo ya gihanga maze gusuzuma nibahagarike so mushano guhagarara n'umwaka birasaba gutuza abantu nyine bakabifata ose abantu babifata ose ye hanyuma kuba flexible n'akongera wagaruka no buryo ama equipe ntibibe ubusembwa cyangwa nibibi cyasha kurwara covid 19 kuko se wamugari ko nabonye abantu bahishahisha urumva barimo barashaka pretext baramuga ugasanga ngo rwari munda indwara barazita barazita ibindi bindi urwara covid biri normal omicron irahari kuko covid irahari kuko nk'abantu batangaje amakuru ko babakinyi ba Rayon Sports barwaye covid 19 ndumva ndi mu bantu babitangaje bwa mbere ariko telefone nakiriye z'abantu bo muri Rayon bambwira ngo ninde byavuye ibiki n'ibiki hari abantu bari bagiye kubizira ngo byari byabaye ibanga ibyo bintu ibanga nico kintu nibiva mu bantu bakumva ko kwandura covid 19 ari umwako ari ibyago bakumva ko nyine niba kibo ibyo bintu bibaye ngo bwo gutanga ni cyorezo cyorezo nicyo kizaza ni wa mutima kibazo none se bo Kiyovu AS Kigali APR na Rayon APR byaravuzwe na Rayon ariko nta mazina asohotse na gasoje nezo kipe zonye nazanduye covid 19 kandi byagiye hanze reka dusoze inyengo tuvuga tuti hakorwa igikwiriye gukorwa kugira ngo ubuzima busigasirwe ariko hakorwa n'igikwiriye gukorwa kugira ngo imikino yongere igaruke
hanyuma rero reka twongere tubahe updates ziba zigezweho hariya mu gihugu cya Cameroon n'amakipe amwe namwe yatangiye kuhagera dinyo amakipe amwe namwe yatangiye kuhagera amakipe rero ari muri Cameroon ubu ni Sudani Ethiopia ndetse na Zimbabwe na Maroc niyo amakipe amaje gusesekara hariya mu gihugu cya Cameroon ndetse na Cameroon iri mu rugo nyine iri mu gihugu cyabo amakipe rero ateganyijwe kuhagera uyu munsi ni Malawi na Burkina Faso mu gihe ku munsi w'ejo za Senegal Gabon na Comoros Nigeria na Sierra Leone na Guinea Bissau na Cap Verde nibwo ziteganyijwe kusesekara mu gihugu cya Cameroon ku munsi w'ejo icyo bamenya nuko Edward Mendes na numuvandimwe Sadio Mane batangiye nabo imibare batangiye imyitozo ikindi bamenya nuko na Bikayita yarageze mu Rwanda mu ijoro ryakeye nawe aje nyine kwitegura n'abandi bavandimwe kuri website ntayibuka izina bavuze ngo yageze mu Rwanda ngo ahita asangira bya mu gitondo n'abareyo website sikura titre ahita asangira bya mu gitondo n'abareyo ngo na Bikayita ngo ageze ikigari ngo ahita asangira bya mu gitondo n'abareyo nyine bihuriye he nawe nyine byo nubwo nanjye nicyo nibaza cyangwa rera shakira gusangira bya mu gitondo n'abareyo nyine uri yaranda ukiramo reyo kugira ngo abantu bajye gusoma ibyo bi he nago mva rojike kwa gutwika byaje nyine titre dahuye n'ibintu bihari bidafite nahantu itangaza makuru abantu ibintu byabaye bindi bintu abantu imbuga nkoranyambaga zirahanga arashinga uruvu.com ngo none ngo kwizigera ngo na rugaje ngo bari bicaniye muri studio nitwanarebanye ukaribise twari twica hakuze ijambo kwica ngo bari bicaniye muri studio yamaye wagira ngo bafatanye muri rusa niko oya barayanditse twafata tugakubizana ahubwo bikomeye cyane mezi barayanditse oya zirandikwa cyane ntago yayibonye ngo kwizigera hari YouTube yabye ngo kwizigera na rwangura ngo narigane YouTube ngo barwane kogeza igitego muri studio kiriho reba kuri YouTube biri ngo turwane kogeza igitego nse ndo gukora mu kanyo Thomas Tuchel umutoza w'ikipe ya Chelsea ati biratunguranye sinibaza impamvu umuntu yafata iki gihe akaba ari bwavuga aya magambo uyu munsi Romelu Lukaku kuva yajya mu ikipe ya Chelsea amaze gukina imikino 13 yatsinze ibitego 5 muri UEFA Champions League yabakinye imikino 4 yatsinzemo ibitego 2 muri English Football League yakinye umukino umwe nta gitego yigeze abona ese koko Ligue 1 afite umusaruro muke watuma atangira kwinubira kubakira mu ikipe ya Chelsea agasa nkaho ya regreta ku mwanzuro yafashe kuza gukina muri ekipe. Ibintu byaruka kubira tangaje ntago ari ikintu yategereza ku mukinnyi w'umupro. Icya mbere interview ubwayo irimo amakosa menshi. Ikosa rya mbere ririmo muri interview yakoze ubwabyo ekipe ya Chelsea niwe mukoresha we umuhemba buri cyumweru wamwishyuye amafaranga menshi kugira ngo ve muri Inter domira. Yaje ku bushake bwe ntabwo ari byawe n'umukinnyi yavuga ngo ikipe wenda ngo yaranguze ndu mwana ngo noneho ngo irantiza nitwara neza muri Inter kuko ndu umukinnyi wayo ngo irangarura ariko nemeze neza muri Inter donc ingarura mbese byitegeko kuko ndu umukinnyi wayo yarantije none wari waragurishijwe ufata decision na agent wawe muragaruka bivuga ngo ikintu cy'ambere nk'umuntu w'umugabo challenges zose witeguye kuzifacinga ntabwo nyuma y'amezane uhituce ibikuba ngo ibintu ngo byanze birakwereka ko n'umuntu wamaze n'interview yatanzwe n'umuntu wamaze gusa n'uwiheba wamaze gusa n'uwemeye ko byarangiye muri Chelsea byanze wamaze gusa n'uwamanitse amaboko mu yandi magambo ku rugamba akavuga ati rurantsinze ni muze Inter nyaboneka mu ndamere mwongere mu nkora n'amezane ashizaje iki byabyo ni mentalite y'umuntu uri weak utari strong umugabo facing ibibaza bicamo ni kare cyane Messi afite igitego kimwe muri Paris Saint-Germain anakina ari kuvuga yabyihoreye muri championnat atsinze mu kimwe aratuye Ronaldo Mane ubyazambye ikipe iri yarapromote Lepfiria gegene pressing yaranze ari no ariko ntajyanze ngo critique bivuga ngo ubwabyo icyo nikosa rya mbere kugaragaza mental buryo atari strong ubu se umubano uhagaze gute none na Tuchel Bati nsoza ku kantu gato tuyijambure no interview icya kabiri ni timing ipfuye gute izi interview zo kuvuga ahantu kunda wumva wakina ushaka zikorwa ubura umwaka umwe mugende kuko icyo gihe uburi muri position yo kuvuga ngo icyaba cyose ariko niba bataranyenyera amasezerano ntago bafite muri plan nge ndi mu nzira
n'abatanyinisha ndi mu nzira zigenda kandi niba bananyinisha ngiyewe ndi kwabwira ati mungurisha nkabiri ambape yakoze it's okay kubwira Paris Saint-Germain ati ngiye inzozi zanje ne Real Madrid please let me go mungurisha nigendera kirikare wowe iyo byanze umukinnyo n'umuntu ntaga bavuga ngo hari ibazo bikomeye ndi bugerane nawe koko ari mu nzira igenda uruka ko aracyafite amasezerano y'imyaka myinshi hafi tatirenga muri Chelsea bivuga ngo arimo arakora ikosa ryo kwitaranya n'ikipe azamana n'igihe kirekire kandi tari bumurekure ngo imutize yaramuguze ari amafaranga imuzanye ngake muri kibazo cy'abataka ko Chelsea yari kene umwataka icyo nacyo timing irapfuye ikindi yatatse umuntu atagombaga kwataka burya hari umutoza uburi muri position y'intege nke ukavuga uti uyu mutoza niyo namukritika abandi bose barabibona ko ari bya arasanzwe nta birenze buri nka ba ore batagiraga ibikombe ashobora kumukritika nyine nyine ekipe ntimubakinge koze nyine ntabwo ari umutoza n'ubundi ubwe ukaze ukomeye ndaguha urugero uyu munsi tushere turimo turavugana afite igikombe cya Champions League yashyize mu kabati aricara akavuga ati udahari natwe Champions League nana kwicaza ngakina buriya no message yamuhaga ejo mundi udahari twatwe Champions League utanari mu kibuga twakina bivuga ngo Arsenal nicaje Oba Aubameyang kandi rebe itsinda bari gukina neza ejo bundi ejo bundi baramwinginga gatwongera amasezerano tuzakujya kapiteni wa Masareri rutiza abandi muri Arsenal ariko yagiye be bango cyakintu cyo kwibeshya ngo nje wende umukinnyi umusinia afite player power fiti pakinera umutoza yakwicaza akakwangiriza kariyeri so ubwo rero interview yaruka ku ubwayo ijana ku ijana n'umukinnyi wakoze yakoze ibintu biri nafasa ariko uyu munsi biraza kugenda gute muri dressing room kubana na Tuchel nabonye barimo baramu backing bavuga ati ejo muri English Football League match bafitanye na Tottenham Hotspur bati tuzamukinisha nibyo Tuchel yayisabyitwaramo nanone neza Tuchel azi icyo bivuze gutanga miliyoni 190 guru umukinnyi n'amafaranga menshi azi icyo bivuze ko aruka ko afite contract y'igihe kirekire muri Chelsea aranabizi neza yikoruka kusumukinnyi wende ubuze ubushobozi n'umukinnyi umuhanga mugiye yakinishwa neza nacyo turaza kukigaruka icyo yakomplaininze kimikinire impamvu yagikomplaininze rukako so Tuchel yanze kureactinga nkarukako ngo ahita hutiraho amwicaze icyambere yumvikanye na Marina bavuze bati Lukaku ntabwo ari butizwe mu kwa mbere nta nubwo ari bugurishwe n'umukinnyi wacu twamuzanye twabitekerejeho twaba tugende kuri pressure naduhenza cyane ntabwo twagendera rero kuri santima z'umuntu ngo tumurekure ahubwo kugira ngo wamumotive bamubwiye tigaruka mu myitozo ukore nk'abandi uzanakinishwa uyu munsi rero hari inama iza guhuza ruka kuna Tuchel Tuchel yavuze ngo tuzakora inama behind closed doors hagati yanjye nawe teta tete turi babiri gusa muri office yanjye tuzaganira ambwire ari amagambo yayatewe n'iki ambwire ibyo avuga ngo akinishwa nabi asarashaka gukinishwa icyo ruka ko yavugaga rero wenda kugira ngo abantu banumve aho uko bimeze kuko ikibazo cyo kiri muri process yo gukemuka buri umuntu yaje mu myitozo umutoza akavuga ati naratungwa ariko tuzaganira ekipe ya Chelsea kabivuga yuko tera umurekure byanga bikunda ikiri bube gusa aratakaza ikizere yarafitiwe n'umutoza n'agaciro ibyo byo biratakara arishyira ku gitutu cy'abafana arishyira kuri pressure ngabyo ni uranyibukije yaravuze ngo abafana ba Inter ngo niho bambere ku isi ubwo ba Chelsea nabakangahe nabanyo icyo ni cyazo kandi nibo muri weekend bazaba ari kumufana ni kibazo yakoze donc hari ukuntu umuntu avuga ataconnects ubwonko n'ururimi hari igipfa kuvuga gusa mu giswahili aho ngo ni kuropokwa pfa kuvuga afi kuvuga ibintu bipfuye birawe ntabwo umukinnyi umpura avuga kuri uri muri Chelsea ngo abafana ba Inter ngo muri abambere ku isi so rero ikintu gihari naramukagarutse ako gaciro karaza kugatakaza wenda na Valeri nuko yafatwaga ariko biramusaba bishobora no kuba turning point yo gukora cyane kuri we kugira ngo noneho yongera zamurirwa icyizere yongera garuke kugasongera Rautari impamvu umvisha akomeza kumukomozaho impamvu ruka ko complaining uburyo bw'imikinire ni yingi muri Inter batakaga ari abataka babiri begeranye wenda Rautaro bakinaga gatatu gatanu kabiri abo babiri b'imbere yabagarira utaru narukamo bivuga ngo espace iriya y'aba central defender babagazemo wasangaga bayikavaringa ari babiri nirukaku narautaru rukaku yakira nk'umupivo arekipera umupira akawufunga wenda kugatuza akawumanura ku kirenge akawupasa umuntu umwegere atanga passe ngufi mugakora tushe imwe ebyiri ukajya muri espace iri vide ukamucengera cyangwa se ukamukubira defense ukamupasa baro nyine akayitsinda ariko mwegeranye donc si umukinnyi uzi kujya mu defenseri babiri ngo abiyake akoresheje skills z'umuhanga mu gucenga none Chelsea ikoresha
kane gatatu kane gatatu none wumvishe ko batatu babaye benshi ariko ntibegeranye hango bahejeje impande babandi bandi bahejeje impande asigaye hagati y'abadefenseri babiri sasa football buriya ne space muri rusange nyine ni umwanya uri gukina mukongana Lukaku ahanganye n'abantu babiri aba central defender babiri ba ekipe adversaire kandi biramusaba kuba ari kureye bahejeje impande babakinyo ku mpande batatu bari kumwe bazazamura imipira bimwoherereza biramusaba ko ayifunga ubwo akayijugunya bakayimpa ari nk'amasantre kuko Chelsea izerera mu mpande cyane Orenterio yizeraga cyane mu gupfumurira kuri Lautaro n'abana bitwa ba Nicolò Barella wasanga ari nk'abakinyi batatu bari inyuma ya Lukaku Lautaro Nicolò Barella na Brozovic bazamutse ugasanga na Shiraf Hakimi yaje ugasanga ni benshi cyane mu rugo rwa adversaire bakamufasha donc gukuvura umwanya espace hagagararamo abantu noneho we agasigara diringa n'umuntu umwe kandi ahantu henshi hagaze abakinnyi ku buryo afite amahirwe menshi yo kubona baro nyinshi zivano atandukanye kubona nawe azoherereza ubwo rero Lukaku aganiye na Tusheri ari ku bundi dore nkwereke ubwenge bwa Lukaku bwagombaga kuba buri yari gukomplaininga nkuko timwe na complaininze timwe na adatsinda sha bazunguza ubwenge yaravuze ngo I'm not happy with myself when we get kugitiki ariko ntiyagaye umutoza rero Lukaku ni yada we yari gaye ubwe anagaya na system yabongereza bakinama aravuga ati environment ama equipe hano kuna kina na abantu bagoye kugira ngo uzabacane injingo ubone bitego nuvuga ngo acarindinga system akiniramo donc muri rusange niveau de competition akiniramo so reka dusoreze kuri Ralph Rangnick waratsinzwe na Wolverhampton igitego kimwe ku busa mutaza ikipe ya Manchester United azarusyaho system kana kabiri ni ikibazo gikomeye cyane kurusha ibindi wenda tuzagira umwanya wo kwigara kwa kuri gegen pressing ikibazo gihari nuko ubwaho ijambo pressing twana bikomojeho bisaba ko wugariza adversaire mu mwanya we mu kibuga cye high on the pitch mu ba defenseur akaba rutangira kumwatakira or man y'abantu batangira gukora izo pressing bafite imyaka 70 bateranyije sinkunda kuvuga iyo mwe ndayiteranya kujya ngombwa ikintu biremere 3-4 akava ni 3-6 ya Cristiano abo bantu nabasaza ntambaraga noneho hagati bya bindi bya Sancho ahejeje uruhande na Rashford hagati hasigaramo ikintu cy'igikorodoro abantu barimo barabitrolinga mane bashyiramo ikintu cy'igikorodoro byo ra ekipe adversaire ikipe itangira gukina na mane byiburi kuri metero 50 ku murongo w'abanyamikibuga kabiri bivuga ngo mane yu recuperation icyo kibazo ifite kiruta ibindi burya gukina si ikibazo barakina nabo iyo bawufite ariko kwa kimipira birabagoye iyo pressing yaranze nukuvuga ngo birasaba nyine ko yagera nk'abakinnyi babiri bato babana muri muhaye nka Harandi na Mbappe bakazajya bajagajaga imipira hakirikare niyo batayaka ariko bakabuza adversaire kwisanzura ngo akine noneho akagera n'undi mukinnyi w'umurekiperateri mwiza cyane hagati ukomeye wihuta utari nk'amatica burya babikina biri arishaka bya kane kabiri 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 ariko bikimeze kuri iri akarita bari abakinnyi bakuza kuri aba basaza ba matici ba Cristiano bakavana badafite imbaraga zo gupressinga batabikuriyemo batabimenyereye noneho kanabasanza cyane ntibagira ikintu cyo compact ngo begerane ugasigama ikintu cy'igikorodoro nyine cy'igikorodoro hagati munacamo biroroshye ko mana izajya yinjizwa ibitego biranoroshye cyane yuko adversaire mu byukuri wese iyo nzira ashobora kwibyaza umusaruro dinyo wakoze cyane kwitabira urugo rw'imikino wakoze cyane rigandugaje ubwo dusubira ku isaha ya 7:25 mu isaha y'uburyohe mugira umunsi mwiza nuko dusoje urugo rw'imikino.